muri Yesu birahagije nta mbaraga iyo ariyo yose naho yabikuzimu yagukura mu biganza bya Yesu ntukiganyire wibaza uko uzabaho ngo nzarya iki cyangwa se nzambara iki iyambika uburabyo ikagaburira inyoni ntizabura kukugirira neza iringira Uwiteka ibintu byihorere kuba uri muri Yesu birahagije nta mbaraga iyo ariyo yose naho yabikuzimu yagukura mu biganza bya Yesu iringira Uwiteka ibintu byihorere kuba uri muri Yesu birahagije nta mbaraga iyo ariyo yose naho yabikuzimu yagukura mu biganza bya Yesu mugihe wiyegenu gaheranywe n'agahinda jya wibuka ko dufite Imana ibabarana natwe kandi duhora hafi maze utuze izakugirira neza iringira Uwiteka ibintu byihorere kuba uri muri Yesu birahagije nta mbaraga iyo ariyo yose naho yabikuzimu yagukura mu biganza bya Yesu iringira Uwiteka ibintu byihorere kuba uri muri Yesu birahagije nta mbaraga iyo ariyo yose naho yabikuzimu yagukura mu biganza bya Yesu Yesu ni inshuti nziza itazigera igusiga nubwo ibihe byahinduka we ntahinduka mu byishimo azabana nawe mu makuba guhumurize jya umwizera n'ukuri ntacyo uzakena iringira Uwiteka ibintu byihorere kuba uri muri Yesu birahagije nta mbaraga iyo ariyo yose naho yabikuzimu yagukura mu